turiya dufu twabyihoreye sibyo muzana amafaranga tuzagurire hamwe. Ikindi cya kabiri ariya amafaranga mabwira yo gutanga ntabwo ari amafaranga, ntabwo dushaka yo kwishyura urusengero, ntabwo dushaka ayo kurya, mwiye muyazane namara kuhagera umubare nshaka nzababwira icyo tuyakoresha sibyo. Muyazane igihumbi cyawe dusubire kuri 500 basi cyangwa na 300 ni ijana, ye ntago ye yose ndayemera yo wabona guhera kuri 500 uyabonye uyatuzanire, hanyuma igihe nikigera tuzasenga Imana. Yesu ajya guhaza abantu 5,000 birenga yabagabura ibyo akuye hehe? Ibyo bari bafite, nta muterankunga wabizanye. Umupfakazi wacumbikiye Eliya yamutungishije ibyo bivuye hehe? Bikeya yamusanganye. Yesu nashimwe cyane. Niyo babwira ngo ntugakore ikosa ryo kwereka Imana ko ntacyo ufite. Iyo ubwiye Imana ngo ntacyo mfite ndapfuye, ni nko kwibwira ngo nawe Imana sinkufite. Jya wereka Imana ko nagakeye ufite yakagutungisha ukabaho. Yesu nashimwe cyane. Jya wereka Imana ko nagakeye ufite yakaguheramo umugisha kakaguka. Haleluya. Mu minsi yashize twigeze kugira ikivunge cy'abantu benshi ngo baje gusengera no bababwiye ngo dutanga amafaranga, abandi bababwiye ngo tuzatanga ibyo kurya, abandi bababwiye ngo tuzatanga ngo twishyura amazu, twishyura school fees z'abana. Iyo umuntu yaje gusenga tumuha amafaranga, urwo rusengero ni Roma bakize, ntaho nuva umuntu yagiye gusenga bakaba amafaranga yo gutahana. Buriya mu kiliziya ni ikize ya mbere ku isi. Muri Katolika hari wari wagiye bakama amafaranga yo gutahana kubera ko basenze bakaguhemba. Imana iguhembera ahandi ntiguhembera ahangaha. Rero abakristo bavandimwe, niba nawe uzi ko tuzaguha amafaranga ntabwo ari byo, Yesu ashimwe. Cyokora icyo tuzakora ubasha n'ubushobozi Imana yaduhaye gakeya ufite tuzagasengera kaguke. Yesu nashimwe cyane. Icya kabiri, isi yawe iri mu busa, karande ziwanyu n'abanyabinge na za binego na za biheko na za zose zanyaze zikakumaraho ugasigara aho ngaho, zikagukokora ugasigara ntacyo ufite. Tuzazirukana, nizimara kugenda tuzasenga Imana aho ngaho ihashyira umugisha ubeho. Ibyo byo ndabikwizeza 100%. Yesu nashimwe cyane. Hirya y'ibyo mbabwiye uzakubwira icya gatatu, turagusengera gake ufite kaguke. Turagusebira bango nzabashumbusha imyaka yanyu inzige zariye. Ibyawe inzige zariye tuzagusengera Imana igushumbusha. Yesu nashimwe cyane. Ariko nutekereza ngo ndicara ahangaha ngo hanyuma buriya bazampa amafaranga, bazampa ibyo kurya, bazampa imyenda, kwiguha ntuzagire ngo gutanga Imana nidufasha. Ya gahunda y'igitenge kimwe ntabwo twayiretse nayo, iracyakomeza kandi zanakomeza. Ariko ubushize ubyo byatanzwemo ntabwo byagenze neza, ntabwo nabimenye nyuma. This time tuzabitanga neza, ntabwo bizongera guteza ikibazo. Namwe murabyemera ko ari bitagenze neza? Murabyemera ko mutabimbwiye? Haleluya. Oya, ubu twarabinogeje, tuzabitanga neza. Tuzabitanga neza biciye mu nzira nzima, kuko gukorera iyo dutanze tubona umugisha. So rero kugira ngo uzambuze gutanga byakugora. Ko giyo ntanze mbona umugisha. Ariko iyo ntanze bikaca mu nzira itariyo, umugisha ntabwo ngubona. Ubu rero nanogeje inzira yuko nzajya ntanga. Niba nzajya nza kwigisha nkareba umuntu nkamurembuza ni ngwino nkwaye igitenge, ninjye uzi ko nzabikora. Nundi nawe uko bizagenda, nimvugana n'abayobozi b'imiryango ngira ngo ndebera umuntu wawe ukeneye igitenge umbwire, tuzacyoherezayo duciye mu bayobozi b'imiryango yanyu. Ko nibo bagomba kumenya ubuzima bwanyu, waburaye wagize gute, barabizi barabazi. Rero inzira zirimo ziranozwa. Abashaka gutanga mukomeze mutange nimucike intege, hanyuma Imana dukorera izaduhemba. Yesu nashimwe cyane.
ayo nanjye ni amatangazo, ngo hari abantu bafashwa n'amatangazo. Ubwo rero abafashwa n'amatangazo uyu munsi nimufashwe mu izina rya Yesu, amatangazo ndayatanze. Hari undi ufite ikibazo akambaza nkamusubiza, cyangwa ingingimiri iyo ariyo yose wabaza nagusubiza. Biri kiriya? Ego, mumumpere mikoro mbaze. Imana iguhe umugisha. Murakoze. Icyo nshaka kuvuga ni ku bijyanye na biriya bitenge by'impano twahawe ababyeyi. Njye rwose mpagaze mu kuri kw'Imana ihoraho, ababitanze nta kimenyane cyabayemo, nta mbogamizi nabonyemo, kuko twari twanditse kuri liste bagahamagara bakurikije liste. Ubwo rero nk'umuntu wajya kuvuga ngo ntago byagenze neza, njye nari mpari ariko nabonye nta kibazo byari biteye, ahubwo wenda twebwe nk'abana b'abantu harimo abantu batanyurwa. Icyo kibazo cyabayeho, umuntu bamuhereza akagaha impano bamuhaye kandi ntacyo yashoye, akwiye gushimira Imana. Wete narabisobanuye tugiye gutangira, ndababwira ngo twese ntago turi mu cyiciro kimwe. Nuko Imana igende dutabara tugeze ku ma esikariye atandukanye. Hari umuntu uri kuri esikariye yo kwambara umwenda atitaye ku mafaranga waguze. Hari n'umuntu ugeze kuri esikariye imusaba gutoranya akamenya icyo agura n'icyo atagura. Hari n'ugeze ku rwego, niyo mpamvu mwambwiye ibiciro sinari mbizi, ngo guhera kuri 600 ngo bikageza no ku 300 na miliyoni ngira ngo biriho. Ubu rero niba hari uwambara igitenge cya miliyoni, ntago wagombye kubangamira uri kuri esikariye imusaba kwambara n'iki gihumbi yakibonye. Cyane ko twese turi mu nzira twerekezayo. Nawe aho ugeze ukure inyuma azahagera. N'uwo uri ku rwego rwambara miliyoni, nta kibazo turagufasha gushima Imana pe. Imana ishimwe ku rwo rwego. Ariko nanone urumva kugenda umuntu akavuga ati bica intege. Wari watanze iyo abyumvishije ko umuntu yagiye igitenge yakigaye biramubabaza. Akavuga ati narizi ko nakoreye umugisha, kumbe ntago byabaye umugisha. Ntago ari byiza rero. Sibyo? Niyo mpamvu nabwiye ngo ntago twabiretse biracyakomeje. N'ubu turakomeza twongereho n'ibindi. Tuzakomeza tubitange. Icyo nkurahiye cyo, 300, 500, 100, oya Imana izakikwihera nk'umugisha yaguhaye, ariko twe ntago tuzakigura. Rwose kuko umuntu ugeze ku rwego rwambara igitenge 500 ntago ari umuntu ukennye. Kandi twebwe twifashiriza abantu bari mu gihe cyo gutabarwa ategereje Imana. Sibyo? Arega n'imiceri bama, ubu nidutanga n'umuceri uzavuga ati bamuhaye umuceri wa Pakistan kandi singushaka. Yashakaga ni basmati hariya. Niba ari basimati ntukurayita. Cyangwa se yashakaga umutanzania nomero ya mbere. None bamuhaye nomero ya 3 singushaka. Kandi hari umuntu ahanga ushobora kuba amaze n'amezi 6 atararya umuceri, yirira ubugari mu gitondo saa 7 awusenyera ati Imana niyo ushaka kubona umuceri wenda utanashya neza ariko ngubone. Urumva rero abantu babiri kubajira. Niyo mpamvu ngo mu rusengero ruragoranye. Habamo abantu batandukanye. Kugira ngo uzabahuriza ahantu hamwe ubone izina biragoye. Ariko twicyo dukora gusa ni ukuvuga ngo turakora ibyo twemeranya n'umwuka w'Imana n'iki byanditswe byera bivuga. Tubabarane n'abababaye. Niba umuntu ababaye genda babarana nawe. Hanyuma wishima nawe nzishimana nawe igihe cyo kwishima. Twishimane n'abishimye, tubabarane n'abababaye. Sibyo? Siyo byiza buriya. Nubona bagwaye umuceri udashaka ukabona tutazanye basimati, ni basimati ni kumuhita. Bawita gute? Basmati. Basomati. Ni ushaka basomati ukabona twazanye Thailand uzihangane. Sibyo? Ahubwo n'umukristo muzima uzarebe mugenzi mwegeranye bahaye ikiro kimwe umuhene y'icyawe azabona ibiro 2. Nibwo uzabaye umukristo mwiza kandi ukijijwe ujya mu ijuru. Ariko no bitwara ukagenda ubikerensa ujugunye uvute ntibigende bijya hariya, ntago uzabona umugisha. Ukwezi turimo ni ukwezi ko guhabwa imigabane 2. Yesu nashimwe cyane. Niyo mpamvu mbwira ngo ibintu turimo gukora hano n'ibindi ndimo kuvuga mu byitondere, ntago ari brage so gutebya. Yewe ibyo nkora ndabizi. Turi mu kwezi ko guhabwa imigabane 2. Yesu nashimwe cyane. Turi mu kwezi kwande
kwa yosefu. Yosefu yahawe imigabane. Kuki yahawe imigabane ibiri? Okay, tuzabyigaho ku cyumweru. Ndahera mbwire ngo wowe uzamenye ngo kuki yosefu yahawe imigabane ibiri. Kuki yosefu Imana, kuki se yamwatuyeho umugisha ungana kuriya? Kuki Imana yamuzamuye muri ruriya rwego? Yesu nashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Kuki Imana yamuzamuye muri ruriya rwego? Aho yageze azamuka, Imana yari imukiza igikomere yagize amanuka mu gahinda k'umubabaro. Urwego rw'umubabaro umuntu ageramo, iyo Imana igiye kugutabara, ni rwo rwego rwo gukira igikomere ikugezaho. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana dusenge. Turaganira ijambo ry'Imana 37, 28, 20.